Shalom shalom, Yesu ashimwe, ndabaramukije mwese abazinduka tugasenga mu gitondo, buri wese n'igihugu aherereyemo. Shalom, ndabashuhuje, muri kumwe nanjye Mame Ebenezer. Karibu dusenge. Reka dusome Timoteyo wa kabiri igice cya kabiri umurongo wa 19. Aravuga ngo nyamara urufatiro rukomeye rw'Imana ruracyahagaze, rwanditseho iki kimenyetso ngo Uwiteka azi abe, kandi ngo umuntu wese uvuga izina ry'Uwiteka ave mu bidatunganye. Amen. Nyamara urufatiro rw'Uwiteka, urufatiro rukomeye rw'Imana ruracyahagaze, rwanditseho iki kimenyetso ngo Uwiteka azabe, kandi ngo umuntu wese uvuga izina ry'Uwiteka ave mu bidatunganye. Amen. Urufatiro rukomeye rw'Imana ruracyahagaze. Haleluya. Humura, urufatiro rukomeye rw'Imana yacu ruracyahagaze. Komera, Imana yacu ntago isimburwa, Imana yacu ntago yimurwa, Imana yacu ntago itwarwa n'ibije byose. Imana yacu irihagije, irakomeye, irahagaze. Mwami Imana yacu munyembaraga ari mu ruhande rwacu, nta bwoba. Icyo nakundiye urufatiro rw'Imana yacu ruriho ikimenyetso. Haleluya, haleluya. Icyo kimenyetso kwanditseho, icyo kimenyetso aho cyanditse ni ngo Uwiteka azabe. Humura, ukaba uri uw'Imana. Imana iragukunda, wakize umwami n'umukiza, uri uw'Imana. Wavuye mu byaha, uri uw'Imana. Hari ingeso waretse, hari ibintu wavuye mukurikira Yesu, ukurikira Imana. Haleluya, uri uwe. Humura rero, rwanditseho ngo Uwiteka aza, Uwiteka arakuzi. Itangazo ry'iki gitondo ni ngo Uwiteka arakuzi. Arakuzi aho uraye, aho waraye, arakuzi aho wicaye, arakuzi aho uhagaze, arakuzi imigendere yawe, imivugire yawe, imibyukire yawe, arayizi. Haleluya, Uwiteka arakuzi. Wihagarika umutima, kandi ngo umuntu wese uvuga izina ry'Uwiteka ave mu bidatunganye. Icyo asaba ni ugukiranuka, icyo asaba ni ukwezwa, icyo asaba ni ukuzibukira icyaha, icyo asaba ni ukuva mu byaha. Naho urufatiro rwo rurahari, ndetse ruriho n'ikimenyetso. Haleluya, ngo Uwiteka azabe. Uwiteka arakuzi ibyo uri gucamo mu nzira z'inzitane, arabizi. Arakuzi ko hari aho unaniriwe, arakuzi ko hari ibiri kukurushya, aratuzi. Imana yacu iratuzi, izi amazina yacu ngo Uwiteka azabe. Azi amazina yacu yombi, azi aho tuvuka, azi iyo twavuye, azi aho tugeze, kuko niwe uhatugejeje, niwe wagiye ubidukorera. Haleluya. Urufatiro rw'Imana n'ubu ruracyariho, rwanditseho ngo Uwiteka azabe. Urufatiro rw'Imana yemwe ruracyariho, rwanditseho ngo Uwiteka azabe. Urufatiro rw'Imana yemwe ruracyariho, rwanditseho ngo Uwiteka azabe. Uyu mwanya urufatiro rw'Imana ababyeyi ruracyariho, rwanditseho ngo Uwiteka azabe. Yo, urufatiro rw'Imana abagabo ruracyariho, rwanditseho ngo Uwiteka azabe. Urufatiro rw'Imana n'ubu ruracyariho, rwanditseho ngo Uwiteka azabe. Haye, urufatiro rw'Imana abanyamasengesho ruracyariho, rwanditseho ngo Uwiteka azabe. Urufatiro rw'Imana n'ubu ruracyariho, rwanditsweho ngo Uwiteka azabe. Mukobwa, urufatiro rw'Imana musore ruracyariho, rwanditseho ngo Uwiteka azabe. Hayi, Uwiteka azabe. Uwiteka komera, Uwiteka arakuzi we. Uwiteka azabe. Kenyera, Uwiteka arakuzi we. Uwiteka uyu mwanya Uwiteka arakuzi we.
arakwibukije, Uwiteka arakuzi we, Uwiteka humura komera, Uwiteka arakuzi we, Uwiteka haye urufatiro rw'Imana n'ubu ruracyariho rwanditsewe ngo Uwiteka azabe. Haleluya. Uwiteka azabe. Kugira ngo ubuwe rero ni uko wandikisha amazina mu gitabo cy'ubugingo. Kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza egare kuba uw'Imana, egare kuba uwa Yesu, egare guhabwa umufasha w'umwuka wera wo kugufasha. Niba utarakira Yesu nk'umwami n'umukiza ukaba unkurikira, ni ukuri ndagushishikariza kumwakira, ndagushishikariza kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza. Nyandikire kuri iyo email maze mbigufashemo, duhane gahunda maze ngufashe. Haleluya. Urufatiro rw'Imana ruracyariho rwanditseho ngo Uwiteka abe. Haleluya. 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 Imana ishimwe, Imana ihabwe icyubahiro, Imana yamamare. Haleluya. Haleluya. Urufatiro rw'Imana ruracyariho, niyo mpamvu nta kitunyeganyeza, niyo mpamvu nta kidukura umutima, niyo mpamvu tutazasubira inyuma, ahubwo turakomeje urugendo kuko Kristo ari we udushoboza muri byose, kubera ko duhagaze ku rufatiro Yesu Kristo. Amen. Amana ndagushimiye, urufatiro rwawe ruracyariho rwose, ndetse rwanditseho kutuzi, uzi abantu bawe, uzi twebwe abana bawe wibyariye mu bise by'amaraso ya Yesu Kristo, uzi twebwe n'ibyacu n'abacu, uratuzi Mwami, uzi imihagararire yacu, uzi imiyicarire yacu, uzi Mwami imitima yacu ko tugukunda, wowe urabizi, urabireba ukabimenya. Haleluya. Haleluya. Mwami uratuzi, ni byinshi wagiye ukora wo kumenyana nawe, hari ibyo twungutse n'ubu kandi biratwungukiye. Ndagushimiye uyu munsi uduhaye kubw'ubuntu, ushimwe kuko urufatiro rwawe rukiriho. Niyo mpamvu uvuga isi nayo ikabaho ukadukingurira ubundi buntu bwo kubaho. Haleluya. Turagushimiye, cyubahiro kibi cyawe, izina ryawe nirishimwe, izina ryawe nirihimbazwe. Twibutse iminsi ya kera Mana, tukuramburiye amaboko Mana, twibutse ko duhagaze ku rufatiro Yesu Kristo, tukuramburiye amaboko Mana. Nyemerera uganze uyu munsi, nyemerera uvuge turumva Mana, ukora ibikomeye n'ibyoroheje kuri uyu munsi Mwana. Urufatiro rwawe tugumye turuhagarare, ntagire ikitunaniza, ntagire ikituvana ku rufatiro Yesu, ntagire ikidusubiza inyuma. Wowe rufatiro Kristo, niwe rufatiro ruzima. Haleluya. Urakoze Mwami, ndaguhimbaje Mwami, ni wowe Mwami, ni wowe wamare Mwami, izina ryawe ni ryiza. Warakoze Yesu, warakoze. Haleluya. Haleluya. Shimwa Mana, shimwa Mana, shimwa Mwami, shimwa ibihe n'ibihe. Haleluya. Singizwa. Uyu munsi natuye umugisha, ubane na buri muntu wese, wakire gushima kwacu, wumve gusenga kwacu, kandi urufatiro rwawe rwanditseho kutuzi. Iyo nasiranse uduhaye, ibyo n'ibyiringiro bindi udusizeho, twari tubizi Mwami kuri Elishadayi, twari tubizi kudahinduka ari we nyir'ibihe. Mwami turagushimiye, uhagarare Mwami muri byose. Mwuka wera udufashe muri domene zacu z'ubuzima, udufashe muri uyu munsi, udufashe kubw'icyubahiro cy'Imana Data. Uhoraho turinde, uhoraho turebe neza, uhoraho duhe umugisha, uhoraho tugirire neza. Haleluya. Shalom.